Ndagira ngo mwumve amagambo umuhanzi y'Impano yasize atangaje nyuma yuko yitaba RIB ku munsi w'ejo hashize. Muraho neza, ni Florier Werizabira y'Impano wa Paul. Ndi hano rero kugira ngo mbasobanurire ikibazo nahuye nacyo muri ino minsi. Ni byinshi twagiye duhura nabyo ariko byinshi byabayeho. So njyewe rero nagize ibibazo, igitekerezo cyo gushaka umugore, mpura n'umukobwa turaganira, mubwira yuko nifuza yuko yazambera umugore. Arambwira ati nanjye nakubera wambera umugabo. So ikintu cyabayeho ni amakosa, ariko nanone njye numvaga atari amakosa kuko numvaga ni umuntu mukuru, nanjye ndi umuntu mukuru. Ntabwo nazana umugore ntashoboye inshingano z'urugo, ntabwo nazana umugore ntashoboye kubaka urugo. Ariko ikintu cyabayeho, umugore yaje mu buzima bwanjye, nteranya n'inshuti, nteranya n'abavandimwe mu buryo ntabasha gusobanura, mvuge ngo yarambwiye ngo nguriya, ariko yankorera gutuntu. Namwe murabizi, muri abantu bakuru, ku buryo ancomekanya n'abantu. Ibazeho umuntu ageraho akwangisha ababyeyi. Ibyo twarabirenze, ndavuga ati okay, niba udashaka ababyeyi mu rugo iwacu, n'ubundi ababyeyi ntabwo ari bo banyubakira. Ninjya mbakumbura nzajya kubasura, si ngombwa ko bazana. Muzi ibintu byose byabayeho. Twagize gutya duhura n'ikibazo, video ijya hanze yacu, cyo turi mu gikorwa cy'abantu bakuru. Ariko mu by'ukuri iyo video yabaye intandaro y'ibintu byose. Umugore ntabwo yongeye kunyumva, umugore ntabwo yongeye kunyubaha. Mbese video yayigize icyitwazo n'ikikango cyo kumbwira uko nitwara kose, umaze kwiyereka nukora ikintu icyo ari cyo cyose nzagufungisha. So nagerageje uko nshoboye, nshaka inshuti. Mfite manager wanjye witwa James, aba muri Amerika, yari amaze iminsi aba mu Rwanda. Mpamagara James, mpamagara mu rugo, turaza twiga ku bibazo bya hano. Ndababwira ati rero ikintu cyiza gitera akaduruvayo mu rugo rwa hano si uko turwana cyane, ahubwo tuba turi kuganira ku bintu runaka tutari kumvikana, umugore akavugira hejuru nk'aho ari gutabaza. Ntamubwira nti ariko kuki cyo kuvugira hejuru, wajya uvuga gake niba ushaka ko dukemura ibibazo, ukareka kuvugira hejuru. Ibyo byose twarabirenze. Noneho tuza kwiha umwanzuro wo kuvuga yuko umuntu niyongera gukora ikintu kitasobanutse icyo ari cyo cyose, buri umwe wese azavamo. Vava njyewe nagiye ku kazi, ngiye ku kazi nk'uko mubizi ko kuririmba. Ngeze ku kazi nahurira n'ibibazo, challenge z'akazi zarizo zose, bigera mu masaa 9 naramuhamagara. Ariko mu by'ukuri nta rundi rwango nari mufitiye, ntari nsinzi aho musize, nari ndi gukoresha buryo kibushoboka ngo naye. So kandi urabizi ko gufunga ari mu masaa 8. So rero amasaha yadufatiyeho nkiri guperforming. Icyo gihe rero yarampamagaye, ndamwitaba, ariko ntinumva afite uburakari bwinshi. Nibwo kwita nshaka uburyo ndaza ngeze mu rugo nsanga afite uburakari bwinshi. Ndamubwira ati ariko se uba wibuka ko njyewe iyo mvuye hano nari ngiye mu kazi? Ese njyewe nari ngiye mu kabari? Ese mbese mbwira ikintu nari ndimo. Arasara, biba ngombwa bya bindi nababwiraga byo kuvugira hejuru. Ndamubwira ati ariko ukeneye mani kujya uceceka ukavugira hasi. Ubwo nari ntangiye kujya nkeka ko ibintu nta kongera gutongana. Ubwo mwanzuro dufashe ni uko umuntu uzongera gukora ikintu cy'ubugoryi agomba guhunda umwanya undi. Ubwo nanjye ikintu nakoze, nahise mfata inzu ndayifunga, ndagenda njya ku irebero. Ngiye ku irebero, ngeze ku irebero, umuturanyi barampamagaye ati ariko se kuri kwimuka? Ati njyewe se ndi kwimuka? Turi kwimuka. Ndababwira ati njye ntabwo ndi kwimuka, urabona hano hari ibintu hano harimo imitako, ibiki, bitanda, ibintu byose yaratwaye. Ndangije numva nza nkamusanga ahantu, ibyo bintu biri kuba ku kanya turaza kurwana, kandi niturwana amategeko arabizamo, sange ni njyewe uri kubiryozwa. Ikintu nakoze nahise ngendera uko
nahise ngenda iri joro nibwo ikintu cyangaruye, nibwo nahamagawe na RIB, narindi higiriya Bukavu, ubwo umuyobozi kuri RIB wanyandikiye ati turi gushaka umugore wawe yarakureze. Ndavuga ati ariko uyu muntu aranshaka hiki, ntibi bintu tubayeho, hari n'ibindi ntavuga kuko sindi hano kumurega cyangwa kumushinja, ariko umuntu wambaniye bitari byiza pe, mu buryo ntabwo yambereye umugore mwiza. Jewe Vava kigera mu buri buzima bwanjye bwese bumera nk'akayunguruzo katobaguritse. Buri kintu cyanjye cyose cyahise kijya ku gasozi, ubwambure bwanjye, amabanga, uburyo nkoramo ibintu, nkagenda nkasanga inshuti zanjye zifite amakuru ntazi, kumbi ariko sinicinga. So icyo kintu cyo kujya kundega rero yakubisa agatoki ku kandi ati uya mpano ubuzima bwe ngomba kuburangiza. Sibyo nibyo, ubu mu mwaka umwe Vava mu mwaka umwe yakuyemo inda 3. Mwamwe mwumva icyo kintu, ibyo bintu mbirengaho, ndakomeza ndamukunda, nkamvuga ati uyu muntu wenda ashobora kuba ari kwanga kubyara muri zino situation z'ibi bibazo by'amavideo, kamureke simushyire kuri pressure, mureke. Ubwo ngubwo ikintu naketse, yaratwite, yarafite inda iri mu mezi 5, kandi buri gihe ashaka gukuramo inda arandiranja cyane, akanira stress, agashaka impamvu zituma ava mu rugo, akagenda akazagaruka inda yaravuyemo. Nukuri mu banjye bakunze b'imiziki banjye cyangwa abanyarwanda muri rusange, ibi bintu ndi kubabwira ntabwo ndi kubabeshya, niko kuri. Hari n'abantu bamuzi nk'ubu ntihabura umuntu uzivava ari kwita understanding ibintu ndi kuvuga. So ikintu nababwira, nimwumva ngo nafunzwe cyangwa nagize ute, ntimugire ubwoba, ndahari kandi ndahari. Niyo banjyana, icyo nzi cyo nuko Uwiteka abereyeho guca imanza abana b'abantu niyo batabishobora cyangwa babera cyangwa batabera, ariko Uwiteka arahari ngo aducire urubanza. Murakoze kandi ibihe byiza, Uwiteka bahe umugisha. Ngayo nguko njye ndi Mideli w'Abanyarwanda. Tiamolo, iyi ni bare resto VIP ijyanye n'icyubahiro cyawe, ubu sirimo i Remera mu Giporoso. Muri Tiamolo uhamagarwa n'umwihariko w'isuku no gususurutsa, biherekejwe n'amafunguro afite icyanga n'icyo kunywa gihashye icyaka, amahitamo akaba yawe. Tambuka rero wishimane n'inshuti n'umuryango, imiryango ibifunguye iminsi yose. Tiamolo ikimaranza riti wisiganwa n'amasaha, amafunguro ya mu gitondo ahora ari tayari, bife nayo ikaba iteguye guhera saa 5 kugera saa 9 z'umugoroba. Oze ngo buragorobye, ni muri Paradizo nsansa